Mihanda niko kanguka, niko Mihanda, uranyumva? Ndakumva. Amatwi. Ndakumva. Kujya umbwira ngo uzi akazi. Umuntu uvuye hano wamwumvise? Nta muntu wigeze agera hano uretse Nyangezi. Kuko utambeshye, mu kanya gashize wari maso. Yewe, ubundi nkunda gusinzira ku mugoroba kugira ngo nze kuba maso igicuku kinishye. Yakoze sha. Ubu noneho kuko akaga mbonye ndakivanamo nte? Databuja se, ni iki ko numva uvugana akabaro kavanze n'ubwoba? Mva Mihanda, hano havuye umuntu, nuko wari usinziriye wamwumvise. Umunsi ntuguteye ubwoba? Simbizi, nshobora kuba narotaga. Birashoboka rwose, nta muntu numvise kandi ntarasinzira cyane. Byaba ukuri, byaba inzozi, umenye ko nkurikiranywe n'umuntu ntigeze mbona. Umuntu utigeze ubona? Databuja, si ibyo birashoboka? Rwose Imihanda, uba ufite ingorane zikomeye cyane. Ni iki, databuja? Umuntu utigeze ubona azagutwara iki koko? Banza ubwire Miha, uri umuntu ukwiye kwizerwa? Databuja, ntiwigeze ungaya, uzi ko nkurikira amabanga menshi cyane. Ntacyo nguhisha kuko iri joro rinzaniye inkeke. Ariko sinumva impamvu y'iyo nkeke ishaka umunsi w'ubukwe bwawe. Umutima usobetse amaganya ntusobanura amagambo. Jya kuryama, ndashaka ko wizindura. Databuja, sinema ushaka kumva noneho. Wimbaza byinshi. Umuntu uvuye hano aranyishyuza umwenda wa kera. Databuja, ufite ibintu, umwenda ntukwiye kugutera ubwoba wowe. Ntushobora kunyumva wowe. Jya kuryama, ejo ufite urugendo. Ariko databuja, umbwiye ikikubujije kwitegura n'ibyinshi mu munsi w'ejo, ndumva atari umwenda gusa. Mihananeka rwose, hahirwa umuntu utaravutse ngo akandagire kuri iyi si yuzuye amahwa ahanda cyane. Databuja, ariko wihebeye iki ko ufite ibintu ukagira n'abantu? Ubukwe bw'ejo ni ingenzi mu bimbujije guhirwa. Ibyo uvuze ubikuye ku mutima cyangwa? Ndakubwira impamvu. Ni iya kera cyane, ubwo namenyanaga n'umuntu uwo nguwo nkubwira unyishyuza. He, ariko rwose mara amatsiko, ndarushaho gusobanukirwa. Iyi ni gito yawe, ujya kuryama, ejo utazakererwa. Naho nzaguherekeza se cyangwa? Kugeza hano nturanyumva? Ntabwo ndakumva. Ntutangare Imihanda, ngiye kurongora ku gahato. He? Ntumbaze ibindi, uramuke. Databuja, ariko Ariko si kigenda, ntugire icyo umbaza. Ihangane rwose umbwira, ahubwo nakubonera inama. Winkurikirana Imihanda rwose, nkubwira ibyanjye wampeba. Databuja, ariko ihangane, wikwihererana ibikugoye kandi ufite abo wizera. Ni koko Imihanda, ndagowe, ngiye kurongora ku gahato kubera ibigeragezo. Ibigeragezo? Ibigeragezo. Ibigeragezo ninde? Ibigeragezo mubahe? Hari mu ijoro ribi. Ibigeragezo sinamubonye. He? Ariko ibi byago byose nabitewe na Bigeragezo, inshuti y'amagende. Ariko se ibigeragezo ngo mwahuriye hehe? Reka, byose byatangiye kera, kera cyane, nari nkiruka mu mashuri. Kuko databuja wagize ibyago, umukiro wari ufashe umurizo. Sha, umukiro wansize amababa mu ntoki ntarangaye kandi ntazi uko bigenze. He? Databuja, kuko ibyo birababaje, ariko se ni ibigeragezo wabiteye? Ibyo ntibyari byambabaje cyane, ahubwo ishyano rikomeye ryaguye mu ntambara ya Shikaramu. He? Nako sha, umbabarire, ndumva atari ibintu nagomba kukubwira ariko. Databuja, ihangane, he? Ko ntawe uhisha uwahishaho, kandi rero uracyafite n'igihe wakwisubiraho kurongora ku gahato. Niko Biha, wibuka ko nigeze kukubwira inkuru y'urupfu rwa marume witwaga Mugiraneza? Jewe? Wowe sinubwo se? Jewe? Yego. Ntabyo wambwiye. Ibyo byose, ariko uzi ko hari abantu benshi bakijwe n'intambara ya Shikaramu? Cyakora kuko njya numva babivuga. Iyo nk'uko rero nabikubwiye, namaze gusezera ku mashuri, marume anyigisha ubwenge bwo gucururiza mu kirere. Ariko rero ibyo gucuruza mu kirere bihera bake. Ibyo ntibikureba, gusa nagira ngo nkubwire ko ibyo byago byatubagaho, jye na marume twari dukurikiranye umukiro mu ijoro riteye ubwoba. Birantangaje kandi biranambabaje, nari nzi ko wiyubashye wowe, ko wakize ubikwiye. Ukira atari kwisi wamubona hehe? Navuga ko hari abakira ariko atari mu nzira nziza. Mu nzira nziza se ni ukuvuga iki? Wakira akagira utinyuka kuvuga ko utakize mu nzira nziza? Databuja, ntundakarire. Ntiwongere kwivanga mu bitakureba. Icyo nshaka gusa ni ukumenya inkomoko y'ibimbabaje. Rwose mumbabarire, ndacyakomeza kubatega amatwi. Dore byose bijya kuba, umuntu agomba kutugurisha amahembe y'inzovu yari utegereje Bukavu. Ariko se mwari mwanyuzeho amasasu y'abacanshuro ba Shikaramu? Ibyo nabyo ntibikureba, menya gusa ko uwo muntu ari uwakoze amarorerwa ngiye kukubwira. Databuja, simba mbakomerekeje. Gukomereka nakomeretse kera, ahubwo witonde utantoneka. Ndacyafite amatsiko yo kumenya ibyabaye. Ishyano rijya kugwa, uwo muntu yabanje kwihererana Mugiraneza. Birashoboka ko uwo muntu yari afitanye na Mugiraneza amabanga utagomba kumenya wowe. Ibyo ntibikureba, urumva? Ndabizi, niganiriraga. Umugiraneza n'uwo muntu bari bamaze umwanya bavugana. Nari maze kurambirwa kubategereza. Nari ngiye kwinuba no kurakara. Ndabyumva. Iyo ntumva ijwi ry'umuntu watakaga nk'uhotowe rituruka mu karere bari barengeyemo. Ye, aho ni mwari mwahuye n'umwicanyi wiyitaga umucuruzi w'amahembe y'inzovu? Ibyo yari amaze gukora byahise binkuramo gushidikanya. Databuja, tumaze kubona ibyo byose, wabyifashe mute? Uretse wumvise. Uwo muntu ntiyari umwicanyi gusa. Yari ashoboye n'ibindi. Nyuma y'ibyo se hari ikindi yakoze? Ahubwo rero mu nzira zo kumubaza icyo yari ahoye Mugiraneza, sinzi uko byagenze, numva nageze hasi. Wikubita hasi kuki umuntu urwaye igicuri? Bati sinzi uko uwo muntu yangenje. Narazazamutse mbona ahagaze hejuru n'inkota. Aho nawe ntiyashatse kukwica? Aho se mba yatashye iyo ntemera ku gahato igipfunyika yamfumbatije, amfata inkota hejuru. Ntibishoboka! Igipfunyika cyarimo iki? Cyari igipfunyika cy'amafaranga menshi menshi cyane ntari yarigeze ntunga kuva nabaho. Nuko urayakira, utekereza ko hirya hagaranye intumbi ya Mugiraneza? Ibintu ari kugira nti inkota yari ndi hejuru. Uba waramuhakaniye agakora icyo ashaka aho kwemera amafaranga y'amaraso. Iyo mbwira icyo sha, amagara yari aterewe hejuru. Hejuru yari yaterewe n'amagana, databuja, wari usanzwe amagara n'amagana. Ibyo ntibikureba, icyo nakoze naragikoze. Birakara databuja, twaganiraga. Ukarase mvuga amateshwa. Umbabarire databuja, sinongera. Ngaho rero tega amatwi wumve ibyakurikiyeho. Komeza databuja, ndacyaguteze amatwi rwose, mfite amatsiko. Umuntu yamaze kumpa amafaranga, yantegetse kumwana n'ububasha butagaragara. Ye, byagenze bite? Yankomerekeje ku gikanu, amaraso yanjye yajugunya mu kirere. Arambwira ati n'igihe bigeragezo numvamo amagini azakwica. Ubu rero ufitanye amasezerano n'ububasha butagaragara, uri inshuti y'amagini koko? Ah, sinabishakaga, ni ibyangwirije nkurikiranye umukiro. Mbega ngo Mugiraneza arapfa nabi! Byose byabereye kugira ngo menye ko Mugiraneza yampishaga byinshi. Uwo muntu se hari ikindi yakubwiye? Yanyereye ko Mugiraneza yari azize ko atubahirije amasezerano yari agiranye n'amagini. Birashoboka ko wari umuherekeje mu nzira y'umukiro, afite umukino gukinga. Nari maze kubika amafaranga nishimye, iyo umuntu atambwira aya magambo: Ayahe? "Nzaza kukwishyuza igihe nshakiye. Niwanga kunyishyura, amagini azakwica." Yamaye nkaha, umaze kumva ibyo ugomba kuba waratekereje byinshi. Ahubwo nishinje iyo watangiye amafaranga. Nishinje kutizera Mugiraneza, nashinje Mugiraneza ko atanyizeraga bihagije. Ubu rero ikigutenyekeye ni umwenda w'ibigeragezo. Wabyemera utinze nkubwiye ko uko nabonye ayo mafaranga ariko yagiye? Byangize bite se kandi nanone? Nakomeje gucururiza mu kirere. Uko ngiye bakamfata, batamfunga bakanca ibihano, amafaranga yoyoka atyo. Yewe, ibyo nibyo mpfuye no gucururiza mu kirere pe, amategeko abirwanya haha harakaze, kubyirohamo ni ukubaka ya nkunguzi y'inkware ngo ishoka agace akayireba. Ibyo ariko ntibikureba. Databuja, si ibyo mvuze gusa, nagira ngo nkumvishe ko ibyo mu kirere biza bugubugu bikagenda buyaga. Kubimenyesha ntacyo bimaze, sinacyo nagukanguriye. Databuja, utanyumvise nabi. Ariko ntugajya upfa kumbwira ibyo ushaka, ariko ndakumenyesha ko ngiye guhemuka bikabije. Utese kandi databuja? Nagutekereje ko amafaranga abegeragezo yanshizeho. Databuja, ibyo nabyumvise. Ibyo rero bimaze kuba, niho nahuye n'umukobwa witwa Umutoni, wari waragizwe imfubyi n'intambara ya Shikaramba. Mbega ibyago yari yaragize! Sha, Umutoni yambereye imfura. Nari maze gushoberwa. Ariko se databuja, waje kubona akazi muri banki bigenze bite? Umutoni wenyine niwe uzi iryo banga. Niwe wamenye bwa mbere uko nabonye impamyabushobozi mu by'ubukungu n'ubucuruzi, nuko nahindutse ndaheranwa. Databuja, wowe wibye impamyabushobozi? Impamyabushobozi nkoreraho yari witwa Ndaheranwa, wahitanywe n'intambara ya Shikaramba. Nafashe izina rye maze kuyiba. Ariko se ntacyo wasezanije Umutoni umaze kumumenera iryo banga? Umutoni yangiriye neza cyane. Yakoreraga udufaranga duke, ariko yaremeye andwanaho, simbura umwenda, simbure mu basirimu. Yewe, nta kabuza ugomba kuba ufite icyo wasezanije Umutoni. Mihanda. Ndakumva. Sinaguhisha, iyo neza yaje kubyara urukundo. Ndabyumva rwose. Njye n'Umutoni twiyemeje kubana, ndamusaba, ndamukwa, dusezerana imbere y'amategeko. Databuja se waje kuza i Kigali bigenze bite? Naje nkeneye amafaranga. Naje mbunza impamyabushobozi y'inyibano. Akazi rero waje kukabona, urakira, ugura urusyo, wubaka n'urupangu. Sinshaka kwirarira. Iyo ndahura na Nyangezi, ibyanjye byari birangiye. Nyangezi? Nyangezi. Ngo ufite uruganda rukora imyenda hariya hakurya? Uyu Nyangezi uramuzi rwose. Nyangezi bahimba Nyangomoki. Yandwanyeho bikomeye uriya.